magari egushingurugo duingabire yo kurwubakana urukundo rwawe. Ubukwe bwagenze neza muri rusange. Ntago birimo birantonda kubera ko muri iyi minsi ndayiharaye. Mu minsi yashize ntago nambaraga impeta, wenda nambaraga udukomo, ariko ubu ngubu mbasha kwambara impeta. Umva ni ikintu cyiza cyane nkunda kandi mparaye. Ntago birimo birantonda, ahubwo ndimo ndabyishimira, ndabyuka nkajya kuyishaka aho iri. Simbi ni umukobwa cyangwa umudamu mwiza, ufite umutima munini, afite umutima wagutse, afite urukundo, akunda abantu, akunda Imana, akunda ibiremwa byose yaremye, ku buryo muri wa mutima we munini nta kintu asigaza mu gukunda. Akaba ari nacyo kintu rero namukundiye, kuba ari umuntu ubasha kwakira abantu bose, ubasha kwakira ibintu byose bibaho. Nkavuga ko nubwo mujyanye ariko isi yose yagakwiye kuba yaririmira mu Rwanda. Njyewe uko mbyumva sinzi niba nabasha kubisobanurira abantu, ariko Gilbert ni umuntu mwiza cyane, ntabwo ngora, arankunda kandi nanjye ndamukunda. Akunda kuririmba, akunda ibisimba, he's fun, aransetsa. Akunda ibisimba byose ariko cyane cyane imbwa n'amapusi. Mbona ari twiza nyine, ibiremwa Imana yaremye ziranshimisha. Kuba dufite twahuriye muri Saint Paul muri Rwanda muri Kigali mu 2012 mu kwa 12, nibwo njyewe nari ninjiyemo. Nasanze amaze mu mwaka. Ntagari we wanjyanyemo, najyanywemo n'umuntu witwa Maurice Marix, yararirimbaga kera, nawe yaririmbagamo, twari tuziranye Butare, niwe wanyoteresheje njyana muri Rwanda Kigali. Ntabwo yanyuzuye, ahubwo yaramfashije. Ari kuvuga aho ngaho ni muri 2013 igitangira, hari igihe twari dufite misa y'Icyongereza, harimo indirimbo ntazi, hanyuma nyine aramfasha, akajya amfasha mu marepetisiyo, kuziga, kuzimenyera, nuko twamenyanye rero. Nkimubona bwa mbere nabonye ari mwiza cyane, mbwira abantu twari twegeranye ndababwira nti uriya mukobwa ni mwiza cyane, ariko nkumva tutakundana. Nabonaga nta mutereta pe, nta bibasha. Nabonaga ari ku rundi rwego, ari umukobwa mwiza cyane pe, ku buryo naburagaho namuhera. Ubwo rero twarakomezanyije, ariko byaje guhuzwa n'ibyo bintu nigeze kubabwira kare, dushiduka dukundana. Ariko njyewe nkimubona, ubwiza namubonanye n'ukuntu numvaga aririmba neza, nabonaga bikabije. Kumufasha ntago nabigiraga ko wenda nabaga namukunze cyane, ko mu buzima busanzwe nkunda gufasha, cyane cyane iyo ari ugufasha kuririmba. Urumva rero yarayansabye serivisi, nawe afite umwanya, nawe yari afite umwanya, ndamwigisha. Ariko ikintu cyagiye kiduhuza cyane ni uko gukunda umuziki cyane cyane. Ndabyibuka tugira kugira ngo anamenye, yasanze ndimo ndareba X Factor. The single. Ubwo ngubwo araza turabireba, turabikomezanya, nawe yari yaribonyeho, aribaza se hano muri Chorale de Kigali harimo umuntu ushobora kubireba. Duhera aho ngaho nyine, abona ko umuziki uri open wose tuwureba. Dutangira nyine kuganira, ariko cyane cyane tuganira iby'umuziki. Uko muganira n'umuziki n'ubuzima busanzwe bugenda buzamo, ukumva muraganira ibintu byose mutishishanya, bigacamo. Uko muhura kenshi, uko muganira kenshi, mukageraho rero hakazamo gukundana. Bitanatugoye cyane kubera ko urumva twagendaga duhuza ibintu byinshi, urumva n'imitima yagendaga ihuza ibintu byinshi cyane.
ubwo twashidutse rero dukundana nka nyuma y'amezi nk'atatu ubwo twamaze nyine gufixa tuzajya dukora ama repetition yacu ari privé kugira ngo amenyereze menye indirimbo muri iyo periode rero muri iyo process niho byagiye biza tukaba tutahuye cyangwa tutavuganye nyine nkumva ari ikintu kiri kubura nkamwihamagarira cyangwa nawe akampamagara niyo tukaba tutahuye ariko twaravuganaga muri 2013 kuri Saint Valentin ariho tuvuga ko niho tuba twatangiye gukundana biri official kuko niho twasohokanye bwa mbere uwo munsi niho twabwiranye kuri Saint Valentin ariko ubundi nyine twabagaho ubuzima nk'ubwo abantu bakundana bitewe n'ibintu mwaganiraga ukuntu mwahamaganaga kenshi ukuntu umwe yashaka kumenya undi abayeho ate ariko ntago twa ko urumva ukuntu nakubeshye nakubwiraga namubonaga uvuga ati umukobwa nshobora kumubwira ngo ndamukunda akaba nteye indobo nari kuba mubeshye umubwira ngo nzajya kubitekerezaho byose kandi deje igisubizo nkiza ariko ndi kumugorera ubusa simbi icyo nakundira nababwiye afite umutima ukunda abantu cyane ntago arebe utwo detaye cyane ntago ari materialist ntago mbese yankunze uko ndi icyo gihe uko nari meze urumva nigaga muri kiste mu mwaka ngiye gusoza ku buryo imyambarire y'abanyeshuri nawe urayizi ntari gihe mba nabyitayeho cyangwa ntabyitayeho icyo gihe yarabibonaga byose ariko kubera ko yankundaga yangaga kunstressa cyangwa kuba yambaza ibyo ngibyo rero kubera ko namumwisanzuragaho n'abanyisanzuraho ntago twagiranaga ikibazo ngo mbe nashaka uwundi wundi utari njyewe nakomezaga ndi wawe wundi na simbi nawe akankunda ndi wawe wundi nyine yariyongereye kubera ko nyine bimaze kuba official mutangira gusohoka mutangira gusura abantu muri kumwe mukabibwira abantu nabo mwari mwari nyine mwabihishe nabo bakagera bakabimenya niko rari barabyibwiye ntabwo twabibabwiye ariko nyine twabaga turi kumwe buri gihe bagera aho ntabwo twabibahishaga ariko nta nubwo twabivugaga twabaga turi kumwe bageze aho nyine barabibona bajya baduserereza ariko bigera aho barabimenyera nabo bari batwishimiye muri rusange korali wabonaga ko yishimiye urukundo rwacu bakabyubaha naba nka kwa kundi muba musohotse mugiye ahantu baba bakurezeve umwanya bakamenya ko bagomba gusiga n'uwasimbi bagatangira kukitaho ukabona ko nyine hari ikintu cyahindutse n'ukuntu babafataga mwese ariko nanone ukabona ko urumva n'umukobwa mwiza bakagira amatsiko ese byagenze gute kugira ngo umuvugishe uriya mukobwa ko natwe twamushakaga abasore niko bakoraga kumbaza wakoze iki koko nkakibura abantu dukunda kwicarana muri soprano jamene na rosine nibo babizi ariko uri mama niko basubira mwe mama uri kumva bumeze mute njyewe mba numva ari byiza pe nyine ari kuririmba ntabwo njya mumenyereye ari kuririmba buri gihe mba numva ari kuririmba neza muri korali iyo tugiye gukora amakonseri akenshi baba bapanze ukuntu ibintu bimeze uko indirimbo zizaririmbwa ntabwo dukunda kuririmbana muri korali ariko nyine mu bukwe twararirimba nyuma nze bwa mbere twari turirimbanye yari byiza cyane njyewe nabaga mbishaka ko tuzaririmbana umunsi umwe muri konseri ariko ntibijya bikunda buri gihe nyine kubera ko no gutegura amakonseri usanga nabyo ni detaye nyinshi abari abandi bantu babishinzwe kubitegura nyine batari twe urumva nk'icyo ntabwo bakibuka dutoze gufasha abantu zaduha kukuyoboka none rero nyagasani wowe rukundo ruzima tugushimiye urukundo waduhaye yeah.